icyuma kimwe yari yakimuvunyiniyemo ni kwa muganga ngo bakimusosoyemo yakimukubise mu mutima ikindi mwibere ni umwana we yibyariye yanamukundaga kubi cyane yakimuteye ku mutima ko numvise akana kakuzukuru kabo karimo karavuga ngo uri kwica mukecuru turica kaka ni inkuru y'akababara rwose yatubabaje iyi nkuru wa mukobwa nyina yamwitagaho neza cyane n'ikibabaje nuko ibintu ndengakamere nge nabonye bitoroshe reba umuntu w'umubyeyi kubona bamukubise icyuma cya mbere cya kabiri amaraso akaba aravuye avuga ko umwana ko numva ari marira bidasanzwe avuga ngo uri kwica kaka ubwo nibwo nasanze afite icyuma yamwegetse mu iguni jewe umudugudu bose barabizi ko umuntu ari ikihebe barabizi ko akuye nyina amenyo baramuretse makuru ko ngiye nayamenye nasohotse hanze ngiye gusoba ko ari nko mu masaha 3 numva radio iri kuvuga none kugira ngo mbimenye nuko numvise akana kakuzukuru kabo karimo karavuga ngo uri kwica mukecuru turica kaka nibwo giye nakase ku muryango nzamuka navuga ko umwana ko numva ari marira bidasanzwe avuga ngo uri kwica kaka na musaza w'uwo mukobwa wa umwana nyine wa hano mu rugo w'umuhungu uhari nkaba numva nawe masakuza cyane numva bakubitana ibiki bari gukubita ko numva bidasanzwe nibwo nakase genje mbona hano hararangaye ndavuga nti siko nta bantu barimo nka numva barimo barwana bimeze bite ninje ndahamagara banga kunyita nibwo ninjiye ngewe ninjiye ubwanyi mu nzu ndavuga nti ndebe ibi bintu byari byo hari gihe bari mu bya bindi bahora mu by'amakimbirane yabo bayahoramo yo ndabizi bibaho ubwo nibwo nasanze afite icyuma yamwegetse mu iguni ngewe sinamenye ngo yakimuteye mu mutima ahubwo ngiye narwanye ndafata uwo mukobwa n'icyo cyuma musohokana namufasha amaboko ndamusohokana hanze ubwo rero umukecuru yaturutse mu nzu ambona arimo arasa n'urimo yizunguza ngiye kubera ko arimo nsakuza ngo ndebe ko bano nabo baza badutabare bantu badufashe ko nta bantu be bahari ubwo nibwo nagiye gufata umukecuru ngatikubita hasi ahubwo cya cyuma nibagiwe no kumwaka agitera gutya ikindi gita kimufata mano cyanyuze neza gutya ku mutwe yamuteye ibirenze kimwe ngiye cyo nabonye yamuteye n'icyo ngicyo yajugunye gutya kimugwa ndwana nawe yitura hasi mufata mbwira abantu umukecuru ngewe nahise nyine mufata ndatabaza abantu baramfasha baye baraho nabo bose n'abakozi bakora k'uyu mugabo baraza baramfasha tumushyira ku ipiki tumugeza mu gitare nibwo twaje mu gitare muganga atubwira ati birarangiye iki cya rero ngewe navuga ko wenda nta natinya kubivuga ni nk'uburangare bw'ubuyobozi navuga wenda ni uburangare kuko nanjye uwo mukobwa nanjye byambayeho rwose yarantegesheje nabyaye mbahani wabo bari banyishe nanjye ndakomeza ndarega biranga bipfubusa yari ikihebe ni ikihebe cyane rwose bikomeye weho byagenze bite ngiye navuye mu gitare umudamu wanjye yabyaye cumbitsa ni wabo ubwo ngubwo tukatuvanya nambwe yane kwipiki imwe ndabyanga abantu ngiye ndaza n'amaguru nzana amaguru twemo tuvuga iby'amafaranga umuntu ngiye kuyaka nawe yabyumvise ajya kubwira bagenze bakorana ubwo nibwo yababwiye ko nyafite rero ninjiye ahantu mu muryango bampuriraho barampondagura barayajyana n'ibyangombwa barabitwara ahita yirukanka arataha aza mu rugo iwabo anyitaniza Imana Helena nge nahereye kera nturanye nabo ntuye muri uyu mudugudu bari babanye nabi bundi yari yaragambiriye kazana mwice yamunamukuye n'amenyo bahoraga bararwana mwiba amafaranga ibintu nk'ibyo ngibyo none se ubundi kibibazo biba bizwi mu mudugudu twebwe twabikumiraho iki umuntu wari waragambiriye ngo azicanye nta burangazi bwabayemo n'inzego zo hejuru zari zibi ni ikibazo natwe tubafite tuba twiteguye ko bazatwica none se ubu yakoze ibi ngibi twebwe dukinzeho iki ibintu ndengakamere nge nabonye bitoroshe reba umuntu w'umubyeyi kubona bamukubise icyuma cya mbere cya kabiri amaraso akaba aravuye yakimukubise mu mutima ikindi ngo mwibere se ni umwana we ku maraso ni umwana we yibyariye yanamukundaga kubi cyane imyitwarire rero y'umwana we yari imeze gute yari mibi no mu bantu bose yari mibi wahuraga nawe mwaba muvuganye gatoya akavuga akaguhigira hafi no kukwica kandi urebye ukuntu angana ntago ari uwo guhigira umuntu pe ni ubukenya bwari bumurimo uzi ko wakomeretse wowe n'impanuka nanjye ni wowe wanteye ibuye ni wowe wanteye ibuye ni wowe wangize gutya wareba mwari mupfuye iki uhura nawe akagutukira ubusa koremo mudukize mube mumubitse kuko agarutse noneho twese yatumara kandi bavuga ko yagiye akamara igihe akongera akagaruka maze ibyumweru 2 yo kwenyina amenyo
ubwo nawe utuvugire. niko bimeze ahubwo duhamagarira. byari byaragenze bite ko ariko kumwiba amafaranga yavuga gatoya bagashwana agahita amujyana. Yari ari mu myaka nka 25. Ukuntu rero mbibonye abayobozi bagomba kuturenganura kandi bakareba n'ukuntu ibintu bigomba kumera. Umuntu batuye mu gasantere umudugudu bose barabizi ko umuntu ari ikihebe, barabizi ko akuye nyina amenyo, baramuretse baragiye bamufunze umunsi umwe baramugaruye, barongera akomeje agize amakimbirane baramugaruye baramuretse. Ubwo se urabona ko leta nayo ibitagize ute tabigizemo uruhare. ngo niwe wakubise uwo muri kumwe yaramukubise si ubikubibona se reba nawe ijisho yaramwishe. Ukubona rero ukubona yari yarabaye ikihebe mu murenge mu kagari kose. None urabona se koko iyo baba baramujyanye kare bakamurekera aho abandi bamushira ibingibi byagize ngiye mageze aka kanya rwose numvishe ngo umukecuru yavuyemo koko. Yatubabaje iyi nkuru wa mukobwa nyina yamwitagaho neza cyane. N'ikibabaje nuko ubu yajanye n'umwana aherutse mbese yabyaranye nabo hanze. Uwo mwana nawe aratubabaje. Aha uyu mubyeyi kugira ngo apfe yahoranaga n'amakimbirane n'uwo mukobwa we, yanamukuye n'amenyo gavamo bamufungaho, ageze aho arongera aragaruka. Ni uburangazi ariko hazamo n'impuhwe za kibyeyi. Mama we niwe agiye kumusabira imbabazi, ubwo agira ngo wenda ngo umukobwa we yacururutse yabaye muzima, mbese ubwo ngo yagize akenge. Iyi nkuru rero yatubabaje kuko yanamwitagaho cyane. N'uwo mwana yabyariye aho ngaho mama uwo mukecuru niwe wamwitagaho. Ikintu muradukorera nuko n'uwo mwana bagomba kumugarura akaja mu muryango, akaza muri famiye, ntabe muri gereza kuko yagiye amuhetse kandi ni umwana muto ukwiriye no kuja no mu ishuri. Ni imyaka enye. Amwe mutuvugira aba bayobozi bo hasi, mudukorera ubuvugizi aba bayobozi bo hasi baba bazi ibibazo ukuntu bimeze, ntibabitange hakiri kare ahubwo bikatanga bisha umuntu. Ibi bintu nanjye byanambaye. Iyo urebye izi mbaraga n'ubugome yakoranye mu kwica umuntu kugeza aha ngaha abantu bati ni nk'ingwe izi mbaraga umutima wapfa kugira. Yari yarabigambiriye. Ntabwo napfa kugira ngo yarabigambiriye yifuza ko runo rugo yabonamo igituro. Yahoraga bivuga akabibwira n'abantu mukabyumva. Yarananiranye cyane kwazicanye reba ibintu yakoze. Kuba ndi konsa uyu mwana akafata akanyicana namwonyeje rwose ibintu birababaje ni ukuri. Yari yakimuvuniyemo ni kwa muganga bakimukuyemo. Icyuma kimwe yari yakimuvuniyemo ni kwa muganga ngo bakimusosoyemo. Yari yakimuteye hehe? Aha mu mutima n'ikindi kwibera. Ngo kino uyu muhungu ko bivuze wari ucumbitse hano kino yakubise kuriya nicyo cyahise ngo kimufata mu ibere. Hanyuma abantu bati yari yarabivuze namwe mukomoje yari yarabigambiriye. Niki cyakoze ngo mukumire icyaha kitaraba? Abayobozi bari babizi ubwo ngubwo nyine ba mudugudu ubundi nyine ni impuhwe za kibyeyi. Yari yaramuretse kuba yarabyariye hano iwe nyine akavuga ati nta nakwirukana umwana wanje ngo ave mu rugo. Ubuyobozi bwari bubizi nyine ni impuhwe za kibyeyi yagize nyine aguma mu rugo gutyo. Abantu batari ko harimo n'uburangazi bw'inzego z'abayobozi. None nyine impuhwe za kibyeyi zaraje aravuga ati nta nakwirukana umwana wanje mu rugo. None arembye amwishe.